Nazindutse. Wakoze. Yego, umeze ute se? Meza kuzwe iteka ryose. Amakuru? Amakuru ni meza. Sha buriyanye sinjya nkunda kwivanga mu bintu bitandeba, ariko hari mana umunwa wakomeje kuwundya, numvaga ntarabivuga, ariko nanone sinabasha kwihangana, sinabona umuntu ukwangiriza ngo njye mbyihanganire. Ubundi uri gukora nta bintu by'ibinono wagiye ubonamo hano? Kujya mbona hano byari byose, nagize ngo ni nka bamwe batambutse bari kwinyurira aha. Ntabwo ubwo umuntu yanyura hano agiye hehe mawe? Simbizi, hari n'iby'ubukecuru. Oya, wowe buriya ntabwo ubizi, ni godanse. Godanse yajemo kandi baravuga ngo atera umwaku, ejo cyangwa ejo bundi wabona ibi bishyimbo byawe byumye. Godanse yajemo hano, araza asoroma umushogoro bwa bwana bwe bwari buri kurira, bari kuvuga ngo bagiye kuburara, aravuga ngo ntiyaburara ibishyimbo byawe biri hano, araza arasoroma, noneho akajya asoroma na bino bya hano gutya ku mutwe na tuno tumeze gutya ngo kugira ngo utazabimenya. Ubu se nk'ibishyimbo byanjye ntibigiye kurumba? Umva, Kandi uri kureba ukuntu atera byari umwaku, bimeze neza. Atera umwaku kuri iyi si. Apfa kutawukaranga. Ukaranga umushogoro bituma umushogoro wuma. Yego mana yanjye, umva, ukaranga se bagira amavuta. Ntacyo, ashyizemo agakukuri ugashya, niba aba bana bari bafite inzara ko nawe ukiri nkuru. Hoya, ubwo biraguhurutse unsanga mu murima ndi gukora, uza kumbwira. Ahubwo mva nkubwira ibyago danse nawe nkikubwira, uzi ibintu byabaye? Umva, akungo yatetsemo inyama ntabwo ashobora kukoza. Ubwo nyine ikintu cyatumye mbimenya, yaravuye hano aje gusoroma umushogoro, ari kuvuga ngo niwe aratekera abana, noneho ndangije numva ibintu biri guhumura, mvuga nti ngo danse uvuye kwa nyensi gusoroma umushogoro, nkaba numva inyama ziri guhumura, byagenze gute? Maze ngeze iyo, afata akungo agashyiramo utuzi dukeya yatetsemo inyama, agashyira ku ziko ngo kugira ngo akunde yemeze ngo muri karitsiye kuba ari inyama, hari n'ubundi gihe sinanakunda inyama. Se yajya amenya icyiciro arimo. Si nk'ibyo byose. Najya banamutangira amenya icyiciro. Mituweli ndabizi. Mu minsi yashize senge ntiyaje akambwira ati nguhaye 1000, icyo kintu sinakirutse nkaba narakibuze. Azakiguha. Azakibane, ntabakene aba ntaba. Njyewe ntacyo namuha, umva. None se nakora iki kindi? N'ejo bundi yagiye kurwanira shisha kibondo kwa muganga bari bamwishe. Barayimuhaye se? Eh? Barayimuhaye. Barayimuhaye, ashaka no gutwara undi mugore. Dore ubundi ukuntu byagenze, umugore yari ari guheka umwana, bamaze gufata shisha kibondo, arangije nawe aho kugira ngo abike gusa atahe, ahita acunga wa mugore we yari amaze guheka uwe, ahita afata na ya yindi ye, ahita ayishyira mu gafuka ke, baramufata. Abari Baramufata. Mwana b'abaturanyi mfite. Baramufata. Aransoromera umushogoro, agenda afata sosoma yibe, uwo muturanyi tuzamushira akabwira mudugudu, mudugudu ntuzamenya. Ntibagiye kukubwira ibisusi, dore ahubwo, ariko ubundi wowe ubayeho, ubundi kuki utaza gukontorora ibintu Ahubwo byawe? uvuga. Ibisusi yarabimaze. Reba byaranuye, ubu se ntafite Byararangiye. Afite akaboko ka Yaje gusoma mu rusenda iwanjye, ruhita Ruhita rwuma. Genda bizi neza ko atera umwaro, ruhita ba nyina bajyaga bamuvuga nkagira ngo ni bimwe by'amagambo, yararusomye ruruma. Kunyumvira ubwo nzamukorera iki? Ariko ibyo mbibwira ko numvise bari kuvuga ngo umugabo no mu minsi yashize baramukorera, ngo n'ubundi hari ahantu, ngo hari ahantu yagiye kuvira kwiga. Umva. Ngo yaragiye arababwira ngo nabaha umunyu, ngo arangiye amubwiye ngo amuhaye umunyu, undi ategereza ko ari bumwishyure hahandi kwa wa wundi waba ufite akantu akabutike karimo uduconco duke, wasanga ari kurya ndamwibagiwe, arangije aramubwira ngo nguhaye igiceri cyawe. Yesu mwami, cy'ijana! Ariko intambara yararenze, ndavuga ngo Imana uzandinde sindetse n'andabona. Ntabwo danse mana ukubamo uba ugashaka nabi, nabyo ni ishyano. Ni ikibazo nawe. Umugabo we buriya yarabikoze, nanjye ndabizi, njya numva bamuvuga ko yiba. Ariko se none se kuko ikintu njye mfite amatsiko, kuko umugabo yarakoze. Yaramukubise, ntabwo wabanye hano gutya akantu afite k'agashundu. Nose ko anamukubita yarangiza ntanajye ku murongo. Unywa inzoga yawe ugatunga umugore, bazimuye na ba barokore baraje n'ibyatsi mu ntoki ngo nyabuneka mwampa umuriro. Ese ko batanywa inzoga bakagura ikibiriti bakora bayashyira he? Tuzakunywa. Nabumvise nabo nabumvirije, none reba wazindutse. Utagwa hasi. Wazindutse urimo urahinga, mujya kuvuga umugore wanjye. Umugore wanjye naramukoye, umugore wanjye naramukoye, muramuvuga. Ni umurima wahinga. Araboze, araboze, wasinze, ajya gusindira iwawe. Naboze jyewe? Waboze. Iyo ni umuneke. Waboze. Ni umuneke. Waboze. Soma. Gasoma inzobya. Soma inzobya nawe, soma inzobya. Reka muhamagare chéri. Mpuye n'abagore, abagore baranutse ngo ndagasoma nzobya, ngo ndagasoma nzobya, kandi bari kukuvuga. Wibagiwe uhora uri kumuhamagara ngo chéri, ntuhora uri kumukubita. Abagabo b'iki gihe mwifashe Ese bate? ngo nkubite umugore wanjye, ko ari umugore wanjye nkubita ni wowe. Ariko uriya mugore nta n'ikigori ayobewe aho ubuyobozi buri. Chéri, ngo ndagukubita. Erega ejo bundi yaramukubise azana amashyundo abyuka ari kuvuga ngo Yabyutse afite igisebe hano se. yagonze urukuta ma. None yagonze, none umugore wanjye yasohotse, asohoka nta toroshi afite, none akagenda agahita agonga Ungwera mu bishyimbo. Agahita agonga igikuta, Uvira mu agahita azana igishyunda Vira mu ahangaha. murima. Ni ukuri ntabwo mba Genda vira mu namukubise. Gushaka nabi. Ibindi bishyimbo. None Ibishyimbo byanyu ukabihirira. None umugore wanjye ko mwari Vira mu kumuvuga? murima, vira mu murima. Umugore wanjye ko mwari Vira mu murima. kumuvuga? Fashe. Icyo kirori cy'umugore ari Hasoni mu murima wawe. Kanya mwari muri kuvuga ngo iki? Twa turi kuvuga iki se sanze? Wumvise Umugore iki? wanjye. Wumvise iki? Eh? Wumvise iki? Muzongera kumvugira Hasoni. umugore. Genda ta ta ta. Umva nkubwire. Vira mu murima. Ndagiye. Yego dansa ngo dansa gushatse arutwa na mukanga. Ngo dansa wanjye ndamukundaga cyane. Uramukunda. Arutwa na muganga ngo waheze iwabo. Muzongera kumuvuga nzabereka. Genda. Yego rukundo Genda we. nawe. Eh, Genda byukira mu nawe. kabari k'iki gitondo. Akabari Na umugore wawe uhora Nayanjye. umukubita none nyumvira. Nayanjye mba ndi kunywera we, urumva? Genda nigire Umugore mu wanjye murima ngiye mbona uko kongera njyane n'inkwano, ngiye kumukwa kabiri. Uramwumvise ngo chéri ni agashira Chéri. amenyo. Umva hano nkwibwire, nayo nyikubwira ngo danse nyine ruriya rugabo rwe rumaze kumurikira. Sinakubwiye ko yabyose ari kubeshya ngo yakubise umuntu uzo umushyundu ku nzu hano ku gahanga? Noneho kitwumvishe cyakubwira nabi. Ngwino hano nkubwire neza, ariko tuve hafi y'inzira. Ubwo rero nyine nari nkikubwira ukuntu yibye shisha kibondo, amaze kuyiba kwa muganga yavuyeyo na yindi bari bamuhaye bayimwatse, nibwo yaje hano ahita aza gusoroma iki umushogoro. Kandi ariko nuko ndi kukubwira ko atari umwaku, nawe ukabyirengagiza. Ibishyimbo turi kubona Shaka byatangiye muganga. kuma. Reba inzuzi zanjye. Shaka muganga cyangwa njyewe ntera amashaba umpa udufaranga duke ngewe nkwereke. Njyewe ndabisengera kandi bizera, ariko bitewe n'ibintu ubwo danse yakoze nutama udufaranga duke Menya yaragiye ashira ku nkikiro z'umurima. Singaye amababi ntiyatangiye kuma, ntibyari bitoto. Ubwo se ndakejeje, ndakejeje. Uramu udufaranga. Ngiye gukura isuka yonyine koko. Duke turaba duhagije. Ayigamana ndemwe kugira abaturanyi babi. Kandi nkubwiye n'inkuru Hano yari ari kuza yari muri uyu murima, iyo aza akansaba nkamusoromera, ibyo hari icyo byari kumutwara? Si nk'ibyo Ariko ngo ni uko byose. mpinga njyenyine, niyo mpamvu. Ewe, yarindira se mama. None se utwo dufaranga ntabwo uratwumva? Ndatuguha se. Nyine urabona nka kuno aba yaraje akabitera umwaku. Kuno aba yarabiteye umwaku kugira ngo bitazumba ni 2000. Noneho kugira ngo bizere nk'uko byari kuzera ni 2000. Ubwo ni 4000 uramba. Ndakubwiye ngo nzishyura make, ntabwo danse zishyura nde. Ngo danse. Intambara iraba intambara, ngire mu murima se namuhaye uruhusa? Eh? Nta kibazo, ngewe mpfa kubona yanjye 4000, ubundi nkagukorera umuti, ibintu byawe bikazera nk'ibisanzwe. Nakubwiye ngo arayishyura. Ibishyimbo byanjye biri kuma, uruyuzi rwarumye. Cyane, nanjye nibyo mba ndeba nkavuga nti nawe ubundi tureke ibintu by'amagambo. We niba uyafite yampe, ukorere umuti Ndayashaka. birangiye. Ahubwo bugiye kore ntekuza gucyura umubyizi, nta mubyizi nacyuye, simba. Unze kukureba nkasanga he? Agiye izuba rirenze izuba. Saa 11, 11 ndahita ngaruka, ubyibuke, 4000. Urakoze. 4000 ubyibuke, kandi 4000 utazana 1000. Urakoze kunzanira inkuru. Umva, njye ntera ishaba, ni njye wa mbere. Urakoze kunzanira inkuru. Yego. Akabwiye urakarindagira sibwa. Yewe, abantu b'iki gihe bazindukiye mu murima kumbarira inkuru. Cyurayo, cyurayo, nshaka kujya kubunza. Yewe, nta kundi, jyana ayo ngayo nayo natankoraho. Se mvugiye inka ikange iyo ceceka, yavugiye ikaya yose.